rero ngiye kubabwira inkuru nziza. Amen, amen. Ese birabashimishije? Amen. Reka dusenge. Data wo mu ijuru, uduhire ubwo twigiye inkuru ya Bibiliya, dusenze mu izina rya Yesu. Amen, amen. Nanone kandi niba mukunda inkuru Imana ihimbazwe. Mwari muzi ko intumwa nazo zitari zizi inkuru ya Bibiliya? Nyuma yo kuzuka kwa Yesu bari mu nzira bajya Emawusi, ubwo yari kumwe n'abigishwa be babiri, nibwo yababwiye ibintu batari baramenye. Kuko rero batari bazi inkuru ya Bibiliya, hanyuma baza kumenya iyi nkuru ya Bibiliya. Fora icyabayeho: ububyutse, ubugorozi, kugira umutima umenetse, umutima ushengutse. Rero muri uyu mugoroba turashaka gusobanukirwa n'inkuru ya Bibiliya. Nkunda kumva inkuru nziza. Muri uyu mugoroba rero tugiye kumvira hamwe inkuru ya Bibiliya, kandi ubutumwa bufite umutwe uvuga ngo iteka rya kane. Rero inkuru yacu turayitangira mu gitabo cya Daniyeli. Ndabararikira kuharambura tukajyana. Niba mubishaka, Daniyeli igice cya 5. Daniyeli igice cya 5. Kandi turareba inkuru ya Belushaza n'inyandiko yo kurusika. Mbese ni bangahe basanzwe bazi iyo nkuru? Ni byiza, ndashaka ko mubyitaho. Daniyeli 5, turahera ku murongo wa mbere. Belushaza umwami yateguye ibirori bikomeye. None Belushaza ni umwami w'iki? Babuloni. Kandi Babuloni ni imbaraga zirwanya Imana. Amen. Hano rero turabona Belushaza umwami wa Babuloni. Hano biratubwira ngo umwami Belushaza ararika abatware b'abakuru 1000 ngo maze bari mu birori abatunganyiriza ibyo kurya n'ibyo kunywa. Nuko Belushaza gisogongera kuri vino, ategeka ko bamuzanira ibintu by'izahabu n'ifeza, ibyo se Nebukadinezari yari yaranyeze mu rusengero rw'i Yerusalemu, kugira ngo umwami n'abatware be n'abagore be n'inshoreke ze babinyweshe. Uko byagenze rero hano, Belushaza, mwibuke ko Babuloni yari yaratwaye abayudaho iminyago, bityo banyaga n'ibikoresho byera byakoreshwaga mu rusengero rw'Imana. Rero ubwo bavanaga ibyo bikoresho mu mwanya wabyo, akazana ibyo bikoresho byera muri ibyo byumba bari bicayemo, kuko icyo yashakaga gukora ni ugusuzugura, ni ukunyaga Imana yo mu ijuru. Yego rero, reka dusome no ku murongo wa 3. Bamuzanira ibyo bintu by'izahabu byakorewe mu rusengero rw'inzu y'Imana ya Yerusalemu, maze umwami n'abatware be n'abagore be n'inshoreke ze barabinywesha. Banywa vino, bahimbaza iby'irwamana by'izahabu n'iby'ifeza n'iby'imiringa n'iby'ibyuma n'iby'ibiti n'iby'amabuye. Reka turuke gato, kuko Belushaza ari imbere y'amaso y'Imana. Reka mbabwire impamvu. Muri uwo mwanya hari cyari kiri kuba hanze y'inkike z'i Babuloni. Hari umugabo witwa Kuro, kandi Kuro hamwe n'ingabo ze zose bari bazengurutse kandi bagose umurwa wa Babuloni, ariko imbere ho hari kwibyinira, ntacyo bitayeho kuko inkuta za Babuloni zitabasha kwinjirwamo. Yubatswe hejuru y'uruzi rwa Ufurate. Kandi Belushaza ntabwo kunyaga Imana gusa, ahubwo yanyegaga na Kuro. Ati kutabasha se kwinjira muri uyu murwa wubakanywe ibihome bikomeye. Mu by'ukuri bari kugerageza kugota Babuloni, ariko kandi Babuloni yari ikize kuri byose ku buryo kubagota ntacyo byazaga kubatwara. Rero Belushaza aratuje mu ngoro ye, ari kunyaga Imana yo mu ijuru. Ariko hari icyo atazi. Reka ngire icyo mbasangiza, mureke tujyane niba mubishaka. Mukomeze aho twasomaga muri Daniyeli, tugiye kujya mu gitabo cya Yesaya 44. Hari icyo gusoma cyerekeye Kuro. Yesaya, munyanganire, igice cya 44. Maze mureke twumve icyo Bibiliya itubwira ahangaha. Yesaya 44, dutangire ku murongo wa 27. Yesaya 44:27. Reka cyangwa duhere ku murongo wa 26. Bibiliya iravuga iti: Uwiteka ari ukomeza ijambo ry'umugaragu we, agasohoza inama z'intumwa ze. Avuga iby'i Yerusalemu ati: hazaturwa. Akavuga iby'imidugudu y'Ubuyuda ati: izubakwa, kandi nzubura imyanya yaho yabaye amatongo. Abwira imwengera ati: kama nanjye nzakamya imigezi yawe. Kandi avuga ibya Kuro ati: ni umushumba wanjye, azasohoza ibyo gushaka kwanjye. Akavuga iby'i Yerusalemu ati: azubakwa. Kandi avuga iby'urusengero ati: urufatiro rwawe ruzashyirwaho. Umurongo wa 52. Ibi ni byo Uwiteka abwira Kuro, uwo yimikishije amavuta ati: niwe mfashe ukuboko kw'iburyo nkamuneshesha amahanga ari imbere ye, kandi nzakingiriza abami kugira ngo
mukingurire inzugi kandi n'amarembo ntazugarirwa. Byari byarahanuwe kuri Kuro ko azafungura amarembo akingije umurwa wa Babuloni, amarembo y'imiringa. Bibiliya ivuga ko Kuro yendaga kuzakamya imigezi y'i Babuloni kandi akarekura ubwoko bw'Imana bw'Abayuda bukabohorwa. Kandi niko byagenze. Rero nk'uko igitekerezo kibivuga, imwe mu mafarashi Kuro yakundaga cyane, yewe ndetse ifarashi yakundaga kurusha izindi, yarohamye mu ruzi rwa Ufurate, bituma arakarira urwo ruzi cyane, uwo mugezi cyane, maze afata umwanzuro wo kukamya. Nuko batangira kubaka, murabyumva, bashyiramo amabuye ngo bayobye amazi, maze igihe bageragezaga ibyo baza kubona ko amarembo atarafunze. Munyanganire cyane, Kuro n'ingabo bagenda batambuka hasi hahoze umugezi. Rero Kuro n'ingabo ze nk'uko tubisoma bagendeye hahoze ari umugezi, bagera munsi cya cyumba, maze binjira mu murwa wa wundi, umwami wa Babuloni yatekerezaga ko ukomeye. Reka noneho dusubire hahandi igihe byabaga, turebeye hamwe muri Daniyeli igice cya 5, dusubire hahandi muri Daniyeli igice cya 5, kandi rivuza ko tureba ko byagenze hano ku murongo wa 5. Uwo mwanya haboneka intoki z'umuntu zandika ku rusika ruhomye rw'inzu y'umwami, aherekeye igitereko kitabaza. Umwami abona ikiganza cyandika. Kandi muribuka ko Bibiliya itubwira ko umwami yahagaritse umutima kandi ingingo zo mu matako ye zigacika intege. Sinzi namwumva icyo bishatse kuvuga ingingo zo mu matako ye zicika intege, ariko ntimubitindeho cyane, ahubwo mubyumve mutya. Yahagaritse umutima cyane kandi acika intege, maze ingingo zo mu matako ye zicika intege, niko biri bitubwira. Kandi ngo n'amavi yarakomangana, yemwe yagize ubwoba bwinshi, akuka umutima. Nuko ibimubayeho iby'iyo nyandiko, nuko ahamagara Daniyeli. Reka turebere hamwe ibiboneka muri Daniyeli 5:25. Daniyeli agiye kumubwira amagambo yanditswe kuko adasobanukiye n'iyo nyandiko. Aravuga ati, kandi ibyanditswe n'ibi mene tekeru farasini, kandi bisobanurwa bitya. Mene bisobanurwa ngo Imana ibaza imyaka umaze ku ngoma ishyiraho iherezo. Tekeri bisobanurwa ngo wapimwe mu bipimo ugaragara kudashyitse. Kandi peresi bisobanurwa ngo ubwami bwawe bugabiwe Abamede n'Abaperesi. Iryo joro Kuro yigaruriye Babuloni. Reka noneho mumfashe turambure Bibiliya zacu mu gitabo cya 2 cyo ku ngoma, igice cya 36:22-23. Mbese ni cyo gitabo tugiye gusoma, icya 2 cyo ku ngoma 36. Nuhagera uvuga uti amen. Ba kabiri cyo ku ngoma igice cya 36, kandi turasoma ku murongo wa 22 na 23. Hanyuma mwaka wa mbere w'ingoma Kuro umwami w'Ubuperesi, Uwiteka atera umwete umutima wa Kuro umwami w'Ubuperesi, ngo ijambo ry'Uwiteka yavuye mu kanwa Yeremiya risore, ategeka ko bamamaza itegeko mu gihe cye cyose. Araryandika ati, Kuro umwami w'Ubuperesi aravuga ati, Uwiteka Imana nyir'ijuru yangabiye ubwami bwose bwo mu isi, kandi yanyanangije kwiyubakira inzu Yerusalemu h'i Buyuda. None umuntu wo mu bantu bayo wese uri muri mwe, Uwiteka Imana ibane nawe kandi azamuke. Agira ate? Azamuke. Reka kandi azamuke. Hari inkuru rero, iyo nkuru ni iyi. Ese ndatangirira hera. Babuloni ni imbaraga irwanya Imana ubu. Ariko mushobora kumaza muti, pastor, urumva batubwiye ko Kristo avugwa hose mu byanditswe. Ariko ndashaka ko tureba i Babuloni. Satani, ese mwari mubizi? Babuloni itwarwa na Satani. Umwami wa Babuloni nta wundi utari Satani ubwe. Yego? Kandi ndashaka ko mukurikira, hanyuma mukibaza se hari igihe cyabayeho umwami nyakuri wa Babuloni yafashe ikintu cyera cy'Imana yo mu ijuru maze akiyemeza kugisuzugura cyangwa kumusuzugura, akabikorera imbere y'amahanga yose, y'isi yose, y'amasi yose.
uwo wasuzuguwe nta wundi utari Yesu Kristo. Ariko ndashaka ko mwibuka ibi kuko igihe nako Belushaza yasuzuguraga Imana yari yizeye ko ubwami bwe butekanye. Igihe Satani yasuzugura Yesu imbere y'ijuru n'isi, yari azi ko Yesu atsinzwe. Ariko hari icyo yabonye. Aha rero Satani ajyana Yesu hanze y'inkuta, hanze y'inkike za Yerusalemu. Bivuze ko Yesu yari yagiye hanze y'inkike z'umurwa, inkike z'umurwa. Umenya mutari kunyumva neza. Rero icyo tubona nuko uyu muntu ugenda hanze y'inkike z'umurwa nta wundi utari uwo Kuro yashushanyaga. Yego, muribuka ubwo twasomaga ibijyanye na Kuro, Bibiliya yavugaga ko Kuro nk'uwasizwe amavuta n'Uwiteka. Mbese muzi ko ijambo wasizwe risobanura Mesiya? Kuro ntabwo ari Mesiya, yari uwasizwe n'Imana, ariko Kuro yagombaga gukora ibise n'ibyo Yesu ubwe yajyaga gukora. Pastor, ubwo ushatse kuvuga iki? Kuro yagombaga gutera akinjira mu gikingi cy'umwanzi, kandi uburyo yagombaga kubikoramo yagombaga kumanuka akanyura hasi. Agakamya amazi, kandi nk'uko Kuro yamanutse akanyura munsi agakamya amazi agafungura amarembo y'umurwa, na Yesu nk'umuntu wabambiwe hanze y'inkike z'umurwa wa Yerusalemu yaramanutse ajya mu gikingi cy'umwanzi, igikingi cyitwaga kitisukirwa, kitinjirwamo, akamya amazi yo hasi kugira ngo abohore imbohe, ingoyi. Ariko buretse biracyaza, kuko muribuka igihe Belushaza yabonaga inyandiko ku rusika, cya kiganza kitagaragara, amwe mu magambo yari yanditswe yaraya: birarangiye, birarangiye. Ubwami bwawe Belushazari urabunyazwe. Rwari urupfu. Ese muribuka ibyabaye igihe Yesu yabambwaga ku musaraba? Yararanguriye ati birarangiye. Mugomba kuba mubyibuka ko ari ikiganza kitagaragara. Ese muzirikana ko n'igihe Yesu yapfaga hari ikiganza kitagaragara? Ikiganza cyagabanyije umwenda ukinze aheramo kabiri. Ndifuza ko mutegera amatwi aya magambo aboneka mu bisobanuro bwa Bibiliya, umuzingo wa 5, paje 1109. Mutega amatwi mwumve icyo havuga. Ntabwo ari ikiganza cy'umutambyi cyatatamuye umwenda ugabanya ahera n'ahera cyane kuva hejuru kugera hasi, ahubwo ni ikiganza cy'Imana. Igihe Yesu yatakaga ati ngo birarangiye, hari umushyitsi wera utarebeshwa amaso witegerezaga ibyabereye mu birori byateguwe na Belushaza. Uwo kandi uwo ni watangarije ubwoko bw'Abayuda ko urusengero rwabo rusigi bari umusaka. Icyo kiganza cyanditse kusiga amagambo yavugaga iby'iherezo rya Belushaza ndetse n'ubwami bwa Babuloni, nicyo cyagabanyije wa mwenda kuva hejuru kugera hasi. Mbese hari ikigereranyo twashyira hagati y'ibyabereye ku musaraba n'ibyabayeho hano? Hari ikintu, murabona igihe Yesu yapfaga hari ikimenyetso cy'Abaroma bashyize ku mva ye. Bashakaga ko amarembo, bashakaga ko bahamya ko amarembo y'ikuzimu n'urupfu adafunguka. Murabona rero ko ikimenyetso cy'Abaroma cyari igishushanyo gikomeye.
ikimenyetso cya Satani. Kandi ikimenyetso bivuze ikintu kidakorwaho, kitanyeganyezwa, kidakinishwa, kidahindurwa. Mukore uko mushoboye Kristo ahere mu gituro. Ni nkaho Satani ubwo yavugaga ati mukore uko mushoboye ahere mu gituro. Rero mushireho ikimenyetso cy'Abaroma. Muzi ko nkunda uburyo muri Matayo 20:20 birivuga kuko ikimenyetso gishushanya ubutwari butegetsi, sibyo? Ubutware itegeko rya Satani mu muheze mu gituro. Muzi kandi ko Uburoma ari ikimenyetso cya Satani nk'uko biboneka mu gitabo cy'Ibyahishuwe mu muheze mu gituro. Nuko marayika arazinduka mu gitondo kare kuwa mbere w'isabato, hanyuma yitegereza cya kimenyetso cy'ubutware. Iki cyo kimenyetso cy'ubutware bwanyu, yego, akigezayo, agishyira ku ruhande, kandi kugira ngo abakomeshe akicaraho. Kugira ngo abahamirize ubutware bukomeye bw'ijuru burenze imbaraga z'urupfu n'ikuzimu. Kuko bakundwa, Kristo yakinguye amarembo kugira ngo ubwoko bwe bubohorwe. Ikibazo rero nibaza rero uyu munsi ni iki? Mbese ni ukubera iki tugumya kwibera mu gituro? Ntawe igitare kicubitse ku gituro. Bakundwa, munyumve neza, Kristo ntabwo yatoreye kugira ngo gusa twigire mu byacu. Hoya. Igihe Kuro yabohoraga imbohe, yababohoreye kugira ngo ikintu cy'ingenzi, kandi icyo kintu cy'ingenzi cyari kugira ngo basubire iwabo bajye kubaka Yerusalemu umurwa w'Imana. Ese hari ubutumwa, hari umugambi. Mbese ubwo butumwa ni ubuhe? Mwumve neza, mwibuke uko twasomye mu kabiri cyo kungoma uko yaciye iteka. Yego, iryo teka turisoma mu gitabo cya Bibiliya gikurikiyeho. Iki ni igitabo cya Ezra. Yego, reka tumbure hamwe twihuse mu gitabo cya Ezra. Igice cya mbere. Mureke turebe muri Ezra igice cya mbere. Turareba ku murongo wa mbere kugera ku wa gatatu. Umwaka wa mbere wo ku ngoma ya Kuro umwami w'Ubuperesi, Uwiteka atera umwete umutima wa Kuro umwami w'Ubuperesi ngo ijambo ry'Uwiteka yavugiye mu kanwa ka Yeremiya risohore, ati ko bamamaza itegeko. Mwumve neza, iri tegeko ryari rigendereye kwemerera Abayisiraheli gusubira i Yerusalemu, kongera kubaka urusengero, ngo kubaka ikiyemwe urusengero. Yego, ibyo ni byo nashaka ko twibandaho, kubaka urusengero. Nibyo rero, hari n'indi teka ryaciwe. Ese muri teka ryaciwe na Kuro, ariko hari n'indi teka ryaciwe, kandi muri iryo teka Abayuda 50 bavuye i Babuloni bajya kubaka urusengero. Hari irindi teka ryaciwe tubona mu gitabo cya Ezra. Iryo teka ryaciwe na Dariyo, kandi iryo teka ryibasiraga abanzi b'ubwoko bw'Imana, bageragezaga kubabuza kongera kubaka urusengero. Ariko kandi hari irindi teka rya gatatu tubona muri icyo gitabo nyine cya Ezra, kandi iryo teka ryaciwe na Artazerusi mu mwaka wa 457 mbere ya Kristo. Ariko iri teka ntiryarebaga urusengero gusa, ahubwo ryavugaga n'umurwa, rikana Isiraheli kwigenga, kongera kuba igihugu kigenga. Ese aho angize turi kumwe? Mbese biri mu kihe gitabo? Yemwe mu gitabo cya Ezra. Ubu rero hasigaye irindi teka rimwe. Muzi ko iryo teka riboneka mu gitabo gikurikiyeho muri Bibiliya, aricyo gitabo cya Nehemiya. Nehemiya yahawe n'irindi teka, kandi naryo ryatanzwe na Artazerusi ubwo hari hashize imyaka 13, kandi impamvu yaryo ni uko umurimo wari warakozwe ushingiye ku mategeko cyangwa amateka atatu ya mbere yabanje atari yuzuye. Rero Nehemiya nawe yaraje abona ko uwo murimo utashojwe neza, ahabwa iteka rishya na Artazerusi kuko ajya i Yerusalemu, asubira i Yerusalemu gufasha kubaka by'umwihariko inkike, inkuta ndetse n'umurwa. Aya rero niyo mategeko ane. Mukuri Nehemiya igihe yagereye i Yerusalemu yarabwiye ati mwumve, abwira Abayuda ati muzi ko igihe cyose kiri amatongo tukiri igitutsi imbere y'Imana, mureke dukanguke dusoze umurimo. Torero dukeneye guhagurukira hamwe. Hari umuntu wavuze ngo reka duhagurukire hamwe tuzabigeraho turi kumwe. Dukeneye gushyira hamwe. Ni bangahe muri mwe bizera ko dukwiriye gushyira hamwe? Ni byiza rero, nkunda kumva inkuru nziza. Ariko muzi n'ibindi, hari icyo ntakunda, nanga iyo nkuru nziza umuntu ayiciyemo kabiri. Kandi ubu iyi nkuru tugiye kuba tuyiciyemo kabiri. Reka tuyisubikiye aha. Ese dusubiye he? Twari turi gusoma iki gitabo Nehemiya. Reka dusubikira aha. Rero ndashaka kubabwira indi nkuru.
ni inkuru ya Bibiliya, ni inkuru ishimishije. Ariko kubabwira inkuru ya Bibiliya turabanza dusubire mu gitabo cy'Itangiriro. Ese mwiteguye gusubira mu Itangiriro? Ariko mu ntega amatwi, ntimurambure Bibiliya zanyu. Mbese tugiye hehe? Mu Itangiriro. Ni byiza cyane. Igitabo cy'Itangiriro rero kidusobanurira iby'umugabo witwa Adamu. Amen, amen. Igitabo cy'Itangiriro kitwigisha ku kuremwa k'umugabo witwa Adamu. Ariko kandi birivuga ko Adamu ari Adamu wa mbere. Ese muzi ko Yesu Kristo ari Adamu wa kabiri? Oh, amen. Rero murabona mu gitabo cy'Itangiriro dufite umuntu wa mbere, kandi itangiriro ry'umuntu wa mbere n'igishushanyo cy'itangiriro rya Adamu wa kabiri. Amen. Haro bitangaje? Nibwira ko ntawe, sibyo? Yego, niko nibwira. Ni cyo gitabo gikurikira Itangiriro? Kuva. Ese mwari muzi ko igitabo cyo Kuva kivuga ku muntu wakuwe mu mazi maze akajyanwa mu butayu akamara imyaka 40 nyuma akagaruka gucungura ubwoko bwe? Yaranejeje cyane kuko Adamu wa kabiri Yesu Kristo nawe yavuye mu mazi mu mubatizo we ajyanwa mu butayu ahamara iminsi 40 maze agaruka gucungura ubwoko bwe. Ni cyo gitabo gikurikiraho? Abalewi. Igitabo cy'Abalewi kivuga iby'umurimo w'umutambyi wo kweza ubwoko bwe ho ibyaha byabwo. Biratangaje kuko na Kristo Adamu wa kabiri yakuye mu mazi ajyana mu butayu amara iminsi 40 agaruka gucungura ubwoko bwe maze atangira umurimo wo kweza ubwo bwoko bwe ho ibyaha byabwo. Ni cyo gitabo gikurikira Abalewi? Biratangaje cyane. Murakizi ni Kubara. Igitabo cyo Kubara kitubwira uko Mose yayoboye 12 agahamagara 70. Ni byiza. Biratangaje cyane kuko Yesu Adamu wa kabiri wavuye mu mazi akajyanwa mu butayu akamara iminsi 40 akagaruka gucungura ubwoko bwe agatangira umurimo wo kweza ubwoko bwe ho ibyaha byabwo. Yahamagaye 12 hanyuma atoranya 70. Nicyo gitabo kiza nyuma yo Kubara. Guteka kwa kabiri ni byiza cyane, birashimishije kuko igitabo cyo Guteka kwa kabiri ni iherezo ry'ikibwirizwa cya Mose. Muri icyo gitabo yahamagaye amoko 12 asubiriramo isezerano, baririmba indirimbo maze aragenda ajya gupfa yijyanye, ariko arapfa arahambwa maze arazuka. Ibi byo biranejeje cyane kuko Yesu Adamu wa kabiri wakuye mu mazi akajya mu butayu akamara iminsi 40 akagaruka gucungura ubwoko bwe agakora umurimo wo kweza ubwoko bwe ho ibyaha byabwo agahamagara 12 agatoranya 70. Nawe yateranyije 12 mu iherezo ry'umurimo we abibutsa isezerano, baririmba indirimbo, nyuma aragenda wenyine arapfa, ariko arapfa arahambwa maze arazuka. Yego, ninde wigize gutekereza ibi? Ariko buretse iki, ni cyo gitabo kiza nyuma yo Guteka kwa kabiri Yesuwa. Ni byiza cyane. Igitabo cya Yesuwa kivuga iby'umuntu wayoboye agatsinda ishyanga n'ijwi riranguriye kimwe na Yesu Adamu wa kabiri wakuwe mazi akajya mu butayu akamara iminsi 40 akagaruka gucungura ubwoko bwe akeza ubwoko bwe kw'ibyaha byabwo agahamagara 10 agatoranya 70. Abibutsa indirimbo, abibutsa isezerano, aza gupfa. Ubwo yapfaga yatsinze ubwami bwa Satani, avuga n'ijwi rirenga ngo birarangiye. Biranejeje cyane. Ariko biracyakomeza kuko hari ikindi gitabo gikurikira igitabo cya Yesuwa. Icyo gitabo ni ikihe? Abacamanza. Igitabo cy'Abacamanza kivuga ku moko 12 yagendaga anesha nubwo ataragifite umuyobozi mu bigaragara. Birashimishije kuko nyuma yo gupfa guhamwa no kuzuka kwa Yesu itorero rya mbere ryasaga n'idafite umuyobozi mu bigaragara nko mu gihe cya Yesu, ariko bakomeje kujya mbere batsinda mu izina rya Yesu. Biranejeje cyane. Nicyo gitabo gikurikira Yesuwa gikurikira Abacamanza. Ni byiza cyane. Murabona ni igitabo cya Rusi. Mbese mu gitabo cya Rusi kivuga igitabo cya Rusi. Igitabo cya Rusi kitubwira iby'umugore w'umunyamahangakazi wari ufite nyirabukwe w'umuheburayokazi.
uyu mugore w'umunyamahanga muti yakoraga mu murima ahumba imyaka, kandi ahumba imyaka. Kandi witwaga Bowazi wasaga na Yesu abona umugore, maze arabaza ati uriya mugore ninde uri mu murima? Oya. Uriya mugore uri mu murima ninde? Oya. Ninde uriya mugore uri gukora mu murima? Ndumva ndeshwa n'uriya mugore uri gukora mu murima. Uwo niwe mugore Kristo akunda. Itorero rikora mu murima rihumba. Kandi wabwiye nyirabukwe ati Imana yawe nizaba Imana yanjye. Biranejeje cyane. Ariko ni kihe gitabo gikurikira igitabo cya Rusi? Igitabo cya mbere cya Samweli. Birashimishije cyane, ariko igitabo cya Samweli kitubwira iki? Harimo ikintu cy'ingenzi hano. Igitabo cya mbere cya Samweli hatwereka ishyanga Abisiraheli bagize igitekerezo kibabaje. Ishyanga ryanze umutambyi wabo mukuru Samweli, bakisabira umwami ngo abe ari ubayobora, kandi uyu mwami azanyaga ubutware bw'abatambyi. Mu yandi magambo, uyu mwami azatwarira hamwe mu buryo runaka itorero na leta, igihugu. Biratangaje cyane, kubera ko itorero rimara igihe rikora mu murima w'Imana, bakora ibyabo neza, nyuma baje gukora ikindi kintu gitangaje. Bataye umutambyi wabo mukuru, basanga uwitwa Constantine, wari wiyemeje kwifatanya n'itorero. Ni nkaho aya mateka agenda asa n'amateka yo mu isezerano rya kera. Ubu rero bakundwa, nyuma y'urwa mbere rwa Samweli, rwa kabiri rwa Samweli, rwa kabiri igitabo cya kabiri cy'abami, akabiri cya kabiri cyo ku ngoma, byose bisesengura ko Abisirayeli bataye Imana. Ariko kandi byabajyanye mu bunyage mu bwami bwitwa amayobera. Reba guhura kurimo imyaka 1260. Ninde wigeze utekereza ko kuva mu itangiriro kugeza mu gitabo cya kabiri cyo ku ngoma habamo igicucu gishushanya intambara ikomeye nk'uko twabibonye mu gitabo cy'intambara ikomeye? Buretse gato iki, biracyaza. Tubona ko nyuma y'igitabo cya kabiri cyo ku ngoma, mwibuke igitabo cya kabiri cyo ku ngoma mu buryo bw'igishushanyo hatumanura hakatugeza mu mwaka 1898, iherezo ry'imyaka 1860. Yego, wijya kure, tujyane, bawitonze. Buri gitabo cyose kiza gukurikiraho, niba dukomeza muri uwo murongo, gifite ubusobanuro ku bijyanye n'ibintu bikomeye byajyaga kuba nyuma y'umwaka w'1978. Mfite ibibazo nshaka kubabaza. Noneho ni ikihe gitabo kiza nyuma y'icya kabiri cyo ku ngoma ya Ezra? Murabyibuka ko mbere twabanje kwiga ko hari amateka 3, amatangazo yatangajwe mu gitabo cya Ezra. Ntabwo munyumva? Oya. Amategeko 3. Ibi mubyiteho. Iteka rya mbere ryari kugarura amaso yabo ku buturo bwera. Muri iryo teka rya mbere tubwirwa abantu bagera ku 50 bavuye i Babuloni gukora uyu murimo. Ese muzi umubare w'abantu biyemeje gusohoka mu matorero ya Babuloni yaguye igihe ubwo butumwa bwatangiraga kubwirizwa? 50,000. Mushobora kubyiberera mu gitabo cy'intambara ikomeye. Ni byiza, ngiye kubacecekana kuko ndabona twatwawe cyane. Kuko gutuza niko kwishima gushya. Kuko iteka rya kabiri ryari ryibasiye abanzi ubwoko bw'Imana, nk'uko ubutumwa bwa marayika wa kabiri bwibasiraga Babuloni.
iteka rya gatatu niryo ryavugaga yego noneho ubu namwe mushobora kugira ubutware bwo kwigenga kandi atari ukubaka urusengero gusa ahubwo no kubaka umurwa ndetse n'ikindi kintu cyose cyo muri Yerusalemu nk'uko byagenze kuri marayika wa gatatu nibwo itorero ry'abadivantisite ryabayeho. Icyo ni igitabo cya Ezira. None ni ikihe gitabo gikurikira Ezira? Iteka rya kane. Murabibona, Nehemiya yagombaga gusoza umurimo watangiye mu gihe cy'amateka atatu ya mbere, ariko mutega amatwi mwitonze. Ubwoko bw'Imana, abayuda, bari baracitse intege zo gukora umurimo. Bari baratwawe no kwiyubakira amazu yabo no kwikorera ibintu byabo ku buryo batereranya umurimo w'Imana urinda gutakara. Ibyo rero byatumye Nehemiya avuga ati buretse imyaka 14 yarashize umurimo utarangiye, Nehemiya ahagurutswa n'umwuka w'Imana maze agira ati hoya tugomba kugira icyo tubikoraho, tugomba gusoza uyu murimo, tugomba guhaguruka twese. Bakundwa, hashize imyaka 172 nibwira ko kuva mu 1844 reka dushima Imana kubw'umurimo wakozwe mu butumwa bw'abamarayika batatu. Ariko bakundwa, nizera ko marayika wa kane, iteka rya kane, rigomba gucibwa kugira ngo umurimo urangire. Bakundwa, amakuru ababaje nuko iyo nkuru twayisubitse. Twabaye dusubitse iyo nkuru. Twaheze hagati ya Ezira na Nehemiya. Twabaye dushyizeho akaruhuko kubera ko tugomba kubeshya kugira ngo tubeho. Murabizi, ntabwo wagendera kuri ibyo byose byo mu ijambo ry'Imana. Dukeneye gutunga abana bacu, dukeneye no kubona ubuzima, ariko mu butayu ibyabaye mu isezerano rya kera ku bana ba Isirayeli, hari bamwe bari baratumbiriye imbere bashaka gusoza urugendo, ariko hari n'abandi basaga naho bagira bati nidushake tuziturira inaha ngaha ko dukeneye gutunga abana bacu, dukeneye kwisha abana bacu, dukeneye, murabibona, dukeneye kubaho. Ariko mu butayu bakundwa, mbese dukeneye kubaho neza mu butayu cyangwa turakizera ko Yesu agiye kugaruka kandi yifuza kutugeza mu gihugu cy'isezerano? Ntabwo nshaka kuvuga nimushake ubuzima gusa, ndashaka ngo mwibuke ko ikibanze kuri twe nuko Yesu agiye kugaruka. Ariko sinizeye ko ari cyo dushyize imbere uyu munsi. Twabaye dusubitse inkuru kugira ngo tubanze duhaze kwifuza kwacu. Inkuru bakundwa ubu yarasubitswe, kandi ikintu kimwe nanga ku nkuru nziza ni igisubitswe, ni igihe isubitswe. Igihe kirageze ngo dusubukure. Ni igihe cyo gusubukura. Mu ntege amatwi bakundwa, ubwo turimo twiga igitabo cya Nehemiya, tubona ko Nehemiya yari umuntu wahagurukijwe n'umwuka w'Imana. Yarumvise, ntabwo yari pasiteri, ntiyari umubwiriza, yari umuhereza w'ibikombe. Maze Nehemiya aravuga ati nzagenda njye gusoza umurimo. Icyo dukeneye muri iki gihe cyacu ni ba Nehemiya benshi. Murabibona bakundwa, ubutumwa bwa marayika wa kane nta kindi atari ugusukwa kwa mwuka wera. Mu Byahishuwe 18 uwo mumarayika agaragazwa amanuka, maze isi yose imurikirwa n'ubwiza bwe, maze ahamagarira abantu gusohoka muri Babuloni. Ariko mwumva bakundwa, ubutumwa cyane hano ntabwo ari gusohoka muri Babuloni, ahubwo cyane ubutumwa bwiza n'ubwiza butuma abantu basohoka muri Babuloni. Ntabwo ari musohoke muri Babuloni kuko nabo basa kubaza bati kubera iki dusohokera iki.
nimusohoke muri babuloni ntacyo yadufasha cyane, ahubwo dukeneye kugira ubwiza, kandi ubwo bwiza ni ubwiza bwa Kristo. None mfite ikibazo nshaka kubabaza, ubwiza bwa Kristo buri hehe? Niyo mpamvu Yesaya 55 havuga hati nk'uko imvura na shelegi bimanuka bivuye mu ijuru, yego niko ijambo ryanjye rizagenda ntirigarukire ubusa. Nimurebe uburyo ijambo riri kugereranywa n'imvura. Mu Gutegeka kwa 2 Bibiliya iravuga ngo ijambo ryanjye rizagwa nk'imvura igwa ku byatsi. Mu yandi magambo, bakundwa, gusukwa kwa Mwuka Wera n'ubutumwa bikaba n'umurimo. Mbese ubwo butumwa ni ubuhe? Ubwo butumwa ni Kristo ubambwe, kuko Kristo ubambwe nicyo cyubahiro cy'Imana, niyo bwiza bw'Imana. Iyo duhanze amaso umusaraba, ubwiza bwose nicyo kirarika abantu. Mwibuke mu gihe cya Kuro, gukamya amazi mu mugezi nicyo cyakuye abantu muri Babuloni. Oya. Gukamya amazi kwa Kuro kwacureraga Kristo ku musaraba. None ni gute tuyobora abantu mu gusohoka muri Babuloni? Biroroshye. Bereke Kristo abambwe, bereke Kristo, bereke marayika yicaye ku gituro avuga ati urupfu rwa Kristo rwarakubohoye. Iyo tugize Kristo no kuranga kw'izingiro ry'ahame yacu, mwumve bavandimwe, iyo tugize ibi nibyo. Ese mushaka kumenya ikizabaho Umwuka Wera nasukwa? Mwebwe ubwatsi, kuko ni mwebwe bwatsi. Imvura igwa ku bwatsi, mu rubwatsi, kandi imvura nigwa ku bwatsi, ubwoko bw'Imana buzatangira kurambura mu ijambo ry'Imana, kandi bazabonamo ibintu bikomeye kandi bitangaje. Bazagenda babumbura ijambo, maze bagira ikintu ku mutima, maze babwire ikintu gikomeye. Muri mwe ni bangahe bagira isoni? Ni bangahe muri mwe batinya kuvugira mu ruhame? Muzi ikintu ntinya jewe? Kimwe mu bintu bingora cyane ni ukuvugira mu ruhame. Igihe nazaga hano mvuye muri Jamaica, nari mfite imyaka 5, buri muntu wese yasigaga imivugire yanjye, bityo bindemamo ubwoba bwinshi bwo kuvugira mu ruhame. Nahitagamo kwicecekera. Iyo nahagurukaga imbere y'abantu, wabonaga urupapuro rw'urwo rutitira mu ishuri, natinya. Kandi ibyo byarakomeje kugeza mu mashuri yisumbuye, ariko hari ikintu cyaje kumbaho. Nagize ibintu mu mutima. Bakundwa, reka ngire icyo mbabwira. Iyo umutima wawe utwikwa, iyo umutima wumva ugurumana, ibyo bitsinda ubwoba, bitsinda isoni. Niyo mpamvu Imana iri kuducisha mu muriro, kuko iravuga iti niba byashobokaga bagahanga amaso yabo kuri nge gusa, bagatumbira ijambo ryanjye, bazagira umutima batwika. Ibyo nibyo byabaye mu bigishwa mu cyumba cyo hejuru, bituma Umwuka Wera abamanukira. Rero Imana irimo iragerageza gusuka umwuka wayo ku bantu bayo, kandi gushakisha no kubona Kristo mu ijambo ry'Imana, nibwo tuzabona icyo dushyira abandi. Ubutumwa buzagira imbaraga, abantu bari muri Babuloni babwumva bakayisohokamo. Rero bakundwa, ntabwo ari ukugira ubutumwa gusa, ahubwo ni ukwiyemeza kujya mu murimo. Bibiliya iratubwira ngo kubibuka umurimo Nehemiya yakoze wari uwo kuziba icyuho. Yesaya 58 yatubwira neza ko abaziriza isabato bazitwa abaziba icyuho. Bakundwa, mubyumve neza, benshi mu badivantiste umunsi wa 7 ntibari bigera baruhuka isabato, kuko iyo witegereje uko isabato ikwiriye kuruhukwa, Bibiliya itubwira ko isabato igomba kuba umunsi w'imbabazi. Bisobanuye hoya sibyo. Ntabwo ku isabato ari ukujya mu rusengero ukumva ikibwirizwa, ukumva uti Imana ishimwe, mugasangira ibyo kurya mwazanye, hanyuma ukajya mu rugo ugasinzira. Iyo ntabwo ari isabato. Kuki Imana itubwira nuko tujya mu rusengero tukumva ijambo ry'Imana, tukibaza ninde ukeneye gukizwa, ninde ukeneye kwambara, ninde ukeneye ibyo kurya, ninde ukeneye kubwirizwa, ninde wabohewe mu byaha. Musome mu byanditswe, Bibiliya ivuga ko ari umunsi wo kubohora abantu ingoyi z'ibyaha. Ariko abadivantiste mu wa 7 tumara igihe kinini gikabije mu rusengero ku isabato. Ntabwo munyumva neza bakundwa, ariko ku isabato tuba twafungiraniye hanze y'isi, kure y'isi. Ngo iki? Mwite kuri ibi, mwibaze iki? Turamutse ku isabato dusohotse tugasanga abantu ku isabato
tukabera abafite ibibazo umugisha. Ntabwo nshaka kuvuga gukandagira isabato mutaza kwibaza muti pasiteri, ntabwo aribyo nshaka kuvuga. Ndashaka kuvuga gusanga abafite ibibazo ku isabato. Ibaze aho mutuye abantu bavuga bati njye nkundiye isabatije kuko abari abadivantiste barasohoka bagasanga abantu aho bari bakabigisha bakamenya ibyo abantu bakeneye maze bagashaka uko babafasha bakabitaho. Mwibaze itorero ry'abadivantiste ryiyemeje ko buri sabato iba umunsi w'imbabazi. Twabona uburyo bwinshi bwo guhesha abandi umugisha, twavumbura uburyo bushya bwo kwitaba ku bantu, bityo bakamenya ko isabato yashyiriweho kuba impano y'urukundo ivuye ku Mana mu ijuru. Muribaza ingaruka nziza byagira ku isi? Muribaza uburyo natwe byatugendekera? Cyane murabona ko ubutumwa n'umurimo bibasha guhindura imico. Ubutumwa no gukora bihindura imico. Kandi bakundwa, Imana itegereje ko tugeraho hantu. None se ni ikihe gitabo gikurikira Nehemiya? Esiteri. Biranejeje. Mbese muzi icyo igitabo cya Esiteri kitubwira? Igitabo cya Esiteri kirimo iteka ryo gupfa, ryo kwica ubwoko bw'Imana kuko bwanze kumvira amategeko ya guverinoma, amategeko y'umwami. Ariko munyumve neza bakundwa, Esiteri ntabwo azaza kugera igihe Nehemiya azaba yashojwe. None se kuki mwirukira mu butayu? Ninde uri kubashakisha? Ntawe. Muzi impamvu nta muntu uri kubashakisha? Kubera ko nta rusaku rwanyu rwumvikana. Ntabwo murangurura bakundwa. Mu ntege amatwi, igihe Nehemiya yasangaga ubwoko bwe, yarababwiye ati tugomba gusoza uyu murimo kandi tugomba kuwusoza dushyize hamwe, dufite umurimo. Reka duhagurukire gukora uwo murimo. Mureke duhagurukire tukore kandi dukorere hamwe. Tugomba gufatanyiriza hamwe. No, ntago munyumva. Tugomba gukorera hamwe. Ariko tugomba gukorera hamwe. Tugomba kuwukorera hamwe bakundwa, atari umwe hano undi hari. Tugomba gukorera hamwe. Imana irahamagarira ubwoko bwayo gusoreza hamwe umurimo wayo. Ni ikihe gitabo gikurikira Esiteri? Yobu. Ese Yobu si wa mugabo wanyuze mu bihe biruhije kandi bigaragara ko Imana yamwirengagije ikamutererana? Ese ibyo sibyo bizaba ku iherezo ry'ibihe? Ariko kandi igitabo cya Esiteri igihe cyanshiranye. Ntimuzi ko igitabo cya Esiteri ari igitabo muribuka umuntu witwaga Ndeharya, Hamani, uburyo Hamani yari. Abantu bose baramupfukamira, ariko hari umuntu umwe gusa udashaka kumupfukamira, kuko Moridekayi adashaka kumupfukamira. Ngomba guhaguruka ngahiga ubwoko bwe. Mbese murabizi ko hari umuntu Satani azi utabasha kumupfukamira? Yesu. Kubera ko Yesu atabasha gupfukamira Satani, muzi icyo Satani avuga? Ngiye guhiga ubwoko bwe. Aha aravuga ubwoko bw'Imana buzanyura mu bihe bikomeye. Mbese iyo ugeze mu bihe bikomeye, ni ikihe gitabo abantu benshi bakunda gusoma? Zaburi ivuga ku buzima bwa Dawidi ubwo yabaga ahunga abanzi be. Zaburi ikatwereka Dawidi ataka ati mwami n'abarunyiza abanzi banjye. Hakurikiraho iki? Ibitabo by'umubwiriza, imigani. Kandi bakundwa, ibi bitabo bitubwira uburyo abantu b'Imana bagomba kugira ubwenge. Ese hari umugore w'inzaduka ubwoko bw'Imana bugomba kwirinda mu bihe beruka? Yego rwose. Imigani 31 hatubwira iby'abagore bateretse umwami inzoga bakamusindisha. Ni kihe gitabo gikurikira imigani? Indirimbo za Salomo. Yego. Yesu agiye kuza gutwara umugeni we. Umukwe azaza gutwara umugeni we. Mbese bakundwa, ninde wigeze utekereza kuri iyi nkuru ya Bibiliya? Mbese ntitwari tuyikeneye? Mbese haza iki nyuma y'indirimbo za Salomo? Abahanuzi bakuru, muzi ko bose bavugaga ku byo kuza
ku byo kugaruka kwa Kristo no gushyiraho ingoma y'imyaka 1000. Bigishaga ibyo kuneshwa kw'abanzi b'ubwoko bw'Imana, hanyuma agakurikiraho abahanuzi bato bose bavuga iby'ubutabera bw'Imana n'urubanza rw'Imana, kuko mu gihe cy'imyaka 1000 muzi kizaba gukiranuka kw'Imana kuzahishurwa. Kandi gitangaje kurutaho, isezerano rya kera risozwa n'igitabo cya Malaki, nacyo gisoza kigaragaza uburyo abanyabyaha bazahinduka ivu munsi y'ibirenge byacu. Mbese ninde wabyibashije ko isezerano rya kera ryose ariyo ntambara ikomeye nk'uko twabibonye muri icyo gitabo? Ninde wabitekerejeho? Ninde wabitekerejeho? Kandi bakundwa, byose byaragaragaye. Kristo azabana natwe. Matayo 20:21 azabana natwe rwose. Icyo ni cyo ubutumwa bwiza butubwira. Hanyuma hazabaho ururimi rumwe, kandi ubwoko bw'Imana bwose buzahurizwa hamwe. Igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Abayuda n'abanyamahanga bavuye impande zose, Abagalatiya, Abefeso, Abafilipi, bavuye hose, Abayuda, abantu baturutse mu mahanga yose, ubwenegihugu butandukanye, indimi zose zitandukanye, bose bazagira ngo baze bahishurirwe guhishurwa kwa Yesu Kristo mu bihe by'iteka ryose. Rero tumaze kumva inkuru yose ya Bibiliya kuva mu itangiriro kugera mu byahishuwe. Mbese ntitwari tubikeneye? Hari ikindi kintu nshaka kubabwira, kandi ndabikora mu minota 2:48. Yesu niwe kirangantego cy'itorero rye. Itorero rigomba kumukurikira aho ajya hose. Amen. Yesu yaravutse, maze habaho kuvuga ku itorero ry'isezerano rishya. Yego, Yesu yarabatijwe, habaho kubatizwa ku itorero ry'isezerano rishya kuri Pentekote. Yego, Yesu yagiye mu butayu, itorero rya mbere ryagombaga kujya mu butayu mu gihe cy'imyaka 1600. Yego, Yesu amaze kuva mu butayu, ikintu cya mbere yakoze ni ukweza itorero rye. Nyuma gato y'umwaka w'1978, itorero rishya ry'Imana ryagombaga kunyura mu rugendo rwo kweza urusengero 1844. Ubutayu bwashoje 1898. Muzi ko ubwo Kristo yezaga urusengero rwe bwa mbere akiva mu butayu, Abayuda baramubwiye bati, uru rusengero rwamaze imyaka 18 turwubaka, none ngo wowe uzarwubaka mu minsi 3. Mwari muzi ko ufashe 46 ugateranya 1978 bitanga 1844? Urakomeje. Ariko hari ikindi kintu Umwami Imana yakoze. Nyuma yaho gato, mu gihe kimwe yahinduye amazi mu vino mu birori by'ubukwe. Maze wasogongeye ku mazi arabaza ati, mwabitse vino iryoshye mubari yo muherutsa? Ubu Babuloni iraterekera amahanga vino bakundwa. Ubwoko bw'Imana bufite vino irushaho kuba nziza. Igihe kirageze ngo tujye mbere tunywe iyo vino nshya. Igihe kirageze ngo tujye mbere. Ni igihe cyo gusukura. Ndashaka kurarika, ndashaka kubasaba guhaguruka. Ntabwo nza kubasaba kuza imbere, mwemuretse guhagarara mutegereze irarika ryaje. Harabahagurutse. Amen. Ntacyo guhaguruka imbere yuko mpamagara. Ibyo nibyo nkunda. Dukeneye umwuka nk'uwa Nehemiya. Ukeneye gusobanukirwa ko atari umurimo wa pasiteri cyangwa ko runaka na runaka ariyo bazabikora, ahubwo ni inshingano yanjye. Nanjye birandeba. Imana yifuza ko nanjye mba Nehemiya, maze uyu munsi ukavuga uti, ntuma mwami, ndaje. Nibyo nari narasubitse, ariko Imana irampamagara kugira ngo mbatizwe. Nari narahamagawe, ariko Mana uyu munsi, Mana ndasubukuye. Unkoresha uko ushaka Mana, unkoresha uko ushaka Mana. Ndaje. Bose babireba, Mana ndaje, ndasubukuye. Nawe nicyo cyifuzo cyawe, ndagusaba ngo uhaguruke. Data wo mu ijuru, dufashe dusubukure, tubabarire, kuko inkuru yawe twari twarayisubitse. Twabaye uko tubyumva tuyobowe n'ubushake bwacu. Nyamuneka Mana, twuzuze umwuka wawe, utumanurire imvura yawe, wejeshe amaso yacu kugira ngo tujye tubona Kristo mu byanditswe hose. Data, udushoboze bye kuba kubwiriza ubutumwa bw'amagambo gusa, ahubwo kubaho ubwo butumwa. Udushoboze kandi kujya turuka isabato. Kandi Mwami, nk'uko ibyo bibiri bidasigana,
aba ariko inkike zongera gusanwa kugira ngo ubone kugaruka. Urakoze mwami ku nkuru ya Bibiliya utubwiye. Dusenze mu izina rya Yesu, amen. Ushobora kwiyicarira.